Access 250 kuri Genesis TV muri kumwe nanjye Pasi de guitar komeze mu ryohego abantu mukunda kamariza ya karimba kabashimisha cyane uyimbabaza nshuti yanjye uyimbabaza nje gusanga shiri ryo ruhu uyimbabaza nshuti yanjye uyimbabaza nje gusanga shiri ryo ruhu ayiwa iwa iwe shenje ayiwe mama nzakumara irungu ayiwa iwa iwe shenje ayiwa mama nzakumara irungu ukigunge nshuti yanjye ukigunge nje gusanga shiri ryo ruhu ukigunge nshuti yanjye ukigunge nje gusanga shiri ryo ruhu ayiwa iwa iwe shenje ayiwa mama nzakumara irungu
Kibona gito cyasa nawe
aho wanyuze ushaka kwigendera wasize ibikomere byinshi cyane nabuze umuganga wahangura ari yasobetse umutima we uwo nahoraga ntitigeze gusaba ibyishimo byinshi byari hagati aho mugera yiyibutse ukigeye iwanjye udukino twatuma abana bato none nibyo byavuye mu mwuka wanyereka ku ruhande rwiza gusa nyamara nawe utwika inzu gashuka wose nta kintu kijya kimbabaza nko kumva aho nyuze hose bavuga ngo dore umugabo wa wa mugore wanyuze aho yikoreye imyenda ye nk'uko mbikubwira ukagira ngo ndapfa nza kenshi uba wifatiye amazi kandi ubwo beba bayiriwe imuhira aheruka umugongo ryanjye ni uko utaribona naho ubundi ubu rwose narashavuye icyakwereka mu mutima wanjye n'agahinda kenshi n'amarira yawe iyo ndebye ukuntu bebe yigira ariragira ndetse mpamvuye nanjye nakwibuka ko wantaye mubindi mbinyuzuye mu mutima umuvandimwe wanjye jya ukunda umukunda ntukamuhemukire ndabigusabye mujye mujye inama urugo rwanyu muhaba n'abanyu uburere bwiza nibo duteze uru rwanda nk'ejo twese tubikesha mwese mukubyara bityo maze mutsarire igihugu uwari uwanjye njye yarananiye cyataramanye na Pasi de gitari umutaramye cyane byaha yes dukomeze turyoherwe rero n'umuziki hano kuri Genesis TV ikiganiro ni Access 250 Baby.
kura tajamukunda nge umuzi tajamukunda nge umuzi Umutesi wanje inseko nziza nya maso y'inyana mwana wamogoje muracyatiramanye na Pasi guitarist yes muturanza akaba n'umuririmbyi aba n'umutaramyi cyane byahamye abantu bakunda gospel cyane akarimbo ndakabatuye
ishema ryo kuba ubwiza bwawe abo muramisha ubugingo bwanjye namenye ko ari wowe utanga ubugingo namenye ko ari wowe uwo kwiringirwa ni nyagasani mana mubyeyi wanjye uhorana nanjye undinda mu ntambi zanjye ufite ituro akira umutima wanjye uwawe warakoze mana nawe ubanye nawe warakoze mana mu ntambara z'urudaca uhora n'intsinzi wambereye umucyo wowe uri hariye mukunzi wanjye munezero wanjye gira ni nyagasani mana mubyeyi wanjye uhorana nanjye undinda mu ntambi zanjye ufite ituro akira umutima wanjye ubu wawe nanjye uwanjye warakoze mana warakoze mana ntawe ubanye nawe warakoze mana warakoze mana uri ntawe uhwanye nawe warakoze mana yesi turi cyatarama kuri Genesis TV Kigali Access 250 turakomeza mu kanya dutaramana ibyiza biri imbere stay tuned Genesis TV. Kugasozi keza karusororo nabonye ibintu byinshi cyane ariko ntacyo nshimishije umwana nahabonye navuye Kigali nitemberera nyuri Kanombe hamwe na Ndera ngera ku gasozi keza cyane kitwa Rusororo ku gasozi keza ka Rusororo nahabonye ibintu byinshi cyane ariko ntacyo nshimishije umwana nabonye uwo mwana nabonye isororo n'umwana mwiza inzobe iringaniye doro ye n'inseko ye nziza cyane igirwa na bake kuri iyi si ku gasozi keza ka Rusororo nahabonye ibintu byinshi cyane ariko ntacyo nshimishije umwana nahabonye
mwiza nshuti yanjye nakunze komeza urukundo n'imico myiza nagiye igihe cyose nzaba ndi kuri isi nakizamusa kugukunda ku gasozi keza ka rusororo nahabonye ibintu byinshi cyane ariko ntacyo nshimishije umwana nahabonye ku gasozi keza ka rusororo nahabonye ibintu byinshi cyane ariko ntacyo nshimishije umwana nahabonye bakobwa mukiri batoya mujye mugendera ku nomero uwo tomborizagwaho nzafatuwo imaramba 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 nyirabihogo nyirabihogo zizajyahogo imana imaramba yahirye inyamasheke hari ibishyimbo by'ibikarange hari n'ibindi by'ibihogo umugore wabiriye ntiyubakugwe n'umugabo wahiriye ntari mu rugo imaramba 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 nyirabihogo nyirabihogo zizajyahogo imana imaramba agashira amanga kasanze mu miryamye kati by'ukunyoza ibirenge turakozwa na nyabarongo ayiwe nyabarongo umugezi utemba uramamiyorere none uramamiyorere none sinarinze uko inzara ijyana nabibwiwe na nyina wundi narabwiwe ndaburara mu gitondo ndabusubira izirika gashumi mu nda ayiwe imbeba zabo ziragatwara hora mami horere none hora mami horere none kwiringira ukibeshya ukiringira inkumi mu nzu ukibeshya ngo uracyuye mu gitondo ikagutamaza ayiwe byahari bikaguta mu nzu hora mami horere none hora mami horere none amashege amadato mama we wokabaho we ino mwihoreze nyabusa wishirira gahinda mama amadato amashege mama we wokabaho we ino mwihoreze nyabusa wishirira gahinda ndagukunda nawe uryarya nkera yuko ngukundane uwa kabiri kihari uri mudasumbwa bamuroga mama mama data
mama shenje we mama we o kwa we bino mwihoreze nyabusa ishira gaida Abashenzi, ibishimisha umutima wanjye, kuko ntacyo nakugereranya, yewe mwise magnifikati, amashenge, amadato, mama we wokabaho we, bino mwihoreze nyabusa, bishirira gahita, amashenge. Mama data, mama we wokabaho we, bino mwihoreze nyabusa, bishirira gahinda. Yes, nibutsa nshaka kubona ibihangano byanjye, kava nagiye nkora bajya kuri YouTube channel. Yitwa PAD Entertainment Studio, PAD Canada Entertainment. Yeah. Amoro yanjye ngwino karuka, rumuri rwanjye se wagiye he, ngwino nshuti nkunda. Wino tsage wino tsange rukundo rwanjye ndagukunda umuri rwanjye nemukire garuka nyabusa ntusige kutakubona mwana mwiza wino nsange urabo rwanjye uzatange subiza agatima ku bushuti garuka nyabusa Thank you.
Gaje kwisi sinzi mubare w'inyenyeri ariko hari kintu kimwe nzi nzi jana kwishana uko ngukunda wowe nzigera ku munezero wanjye umutima wanjye wawuhinduye Kanyamuneza yo
kunda dagu kunda iminari mbura magamu kivuga mo uba na guwera gusa matuza urukundo rwanje uba rwanje ibyo nuka bishidikanyeho dagu kunda Genesis TV, the center of happiness.